Yes, ikaze kuri mwese mudukurikiye. Yes, ikaze kuri mwese mudukurikiye. Tukaba tugiye kurebera hamwe abakinnyi bafite amafaranga menshi cyangwa se abakinnyi b'abakire kuri iyi si mu mupira w'amaguru. Ku mwanya turahera kandi ku mwanya wa 9, aho haza umutaramu witwa Mohamed Salah, akaba atunze miliyoni 66 zose z'amadolari. Hakaza ku mwanya wa 8 umutaramu witwa Antoine Griezmann, aho afite amafaranga agera kuri miliyoni 67 z'amayero. Hakaza ku mwanya wa 7 umusore w'Umunyakoreya witwa Son Heung-min, akaba afite miliyoni 75 z'amayero. Ku mwanya wa 6 turahasanga umutaramu witwa Paul Pogba, akaba yinjiza miliyoni 90 z'amayero, 93 z'amayero. Ku mwanya wa 5 turahasanga umutaramu witwa Karim Mustafa Benzema, akaba ari umukinnyi uza ku mwanya wa 5, akaba yinjiza miliyoni zigera ku 150 zose z'amayero. Ese uribaza ku mwanya wa 4, ku wa 3, ku wa 1 no ku wa 2 hariho nde? Wowe icyo usabwa, kanda subscribe, ukande like kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Ku mwanya wa 4 turahasanga ku mwanya wa 5, ku mwanya wa 4 hari umutaramu witwa Kylian Mbappe, yinjiza miliyoni zigera ku 186 zose z'amayero. Ku mwanya wa 3 hari umutaramu witwa Neymar Junior Santos, akaba afite miliyoni 280 zose z'amayero. Ku mwanya wa 2 hari umutaramu witwa Lionel Andreas Puchitin Messi, Umunyargentine winjiza miliyoni zigera kuri 620 zose z'amayero. Ku mwanya wa 1 turahasanga Kizigenza witwa Cristiano Ronaldo, Umunyaportugal winjiza biliyoni 1 cyangwa se miliyari 1 n'ibice 45 by'amayero, akaba ariyo mafaranga afite, akaba ari we uza ku mwanya wa 1, Cristiano Ronaldo. Muri make, uwa 1 hariho umutaramu witwa Cristiano Ronaldo, ku wa 2 Lionel Messi, wa 3 Neymar, wa 4 Kylian Mbappe, wa 5 Benzema, wa 6 Paul Pogba, uwa 7 Heung-min Son, uwa 8 Antoine Griezmann, uwa 9 akaba ari umutaramu witwa Mohamed Salah, uwa 10 akaba ari umutaramu witwa Robert Lewandowski cyangwa se Robert Lewandowski uturuka mu gihugu cya Polonye, ukinira ikipe ya FC Barcelona. Yes, akaba ari aha rero dusoreje aya makuru. Wowe utarakanda subscribe, nyamuneka yikande, utarakanda like, wikande kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi bitandukanye. Mwari kumwe nanjye David hano kuri iyi channel. Mukomeze mugire ibihe byiza, turabakunda neza cyane.